Mwiriwe neza mwe mwese mukomeje gukurikirana ibiganiro n'inkuru za Afrifam TV, reka twizere ko muri bose mumeze neza. Inkuru y'akababaro itugezeho kuri uyu munsi ni iy'umugore wishe umugabo we hanyuma ajya kwirega. Uyu mugore w'imyaka 44 wo mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Kageyo yahengereye umugabo we asinzira amukubita inkoni mu mutwe ahita apfa, nyuma ajya kwirega ku buyobozi bw'umudugudu ko yishoze cyane. Mukomeze kudushyigikira mukanda like na subscribe, Imana ibahe umugisha. Mwiriwe neza mwe mwese mukomeje gukurikirana ibiganiro n'inkuru za Afrifam TV, reka twizere ko muri bose mumeze neza. Inkuru y'akababaro itugezeho kuri uyu munsi ni iy'umugore wishe umugabo we hanyuma ajya kwirega. Uyu mugore w'imyaka 44 wo mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Kageyo yahengereye umugabo we asinzira amukubita inkoni mu mutwe ahita apfa, nyuma ajya kwirega ku buyobozi bw'umudugudu ko yishe umugabo we. Byabaye mu ijoro ryakeye kuri uyu wa kane ahagana saa 5 z'ijoro mu mudugudu wa Rwabihumbi mu kagari ka Gituza mu murenge wa Kageyo mu karere ka Gatsibo. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kageyo Nayigizene Gilbert yabwiye Igihe ko uyu mugore yishe umugabo we nyuma y'amakimbirane bari bamaranye igihe, ngo bari barashyize uru rugo ku rutonde rw'izifite amakimbirane. Ati ahagana saa 5 z'ijoro uyu muyobozi w'umudugudu yatubwiye ko hari umugore wishe umugabo we, tujyayo dusanga koko uwo mugabo yapfuye, duhita tumufata dutumaho RIB kugira ngo ikore iperereza tumenye icyamwishe. Yakomeje avuga ko uyu mugore yababwiye ko yamukubise inkoni mu mutwe ubwo yari asinziriye, ayimukubita hejuru y'ugutwi undi ahita apfa. Kuri ubu uyu mugore afungiye kuri sitasiyo ya RIB iherereye Mugera mu murenge wa Gatsibo, mu gihe umurambo w'umugabo we wajyanywe ku bitaro bya Ngarama kugira ngo ukorerwe isuzuma. Uyu mugore yari afite imyaka 44 mu gihe umugabo yari afite imyaka 51, bari bafitanye umwana w'imyaka 22. Ntabwo byoroshye muri iyi minsi, abagabo bari kwica abagore babo, abagore bari kwica abagabo babo. Ni ukuri birababaje cyane, ni ugusengera ingo zo muri iyi minsi. Murakoze, mukomeze kudushyigikira mukanda like na subscribe, Imana ibahe umugisha.